gukinye imatche ikipe ya Lyon Sport giye gukinye imatche nta mvune nshya nako nta mukinyi wagarutse mu kibuga haba Abdul Rwatubyeyi ntiyagarutse uwitwa Rafael Osaliwe ntiyagarutse Mbirizi Eric we ngo yamaze gufata umwanzuro wo kujya kwivuriza muri Congo bye bari mu procedure giye kugenda ngo bari gushaka uburyo bamujyana ibukavu kabari ho yajya kwivuriza bya gikongomani mu kinyarwanda harije ubwo ni mu kikongomani ari mu gice kumango bagiye kumuvuza mu kinyarwanda bya gikongomani nyine hanyuma ahubwo Lyon Sport yagize ibindi byago umuhungu witwa Elia Ganijuru nawe yaravunitse ubwo nuko atangiza muvandimwe Jamari cyangwa Felicie nabonye yose giba natekereza Felicie imbere ya muvandimwe akamuhengekayo muvandimwe se byagenze bite meforme mbi cyane ntabwo amize neza ginatekereza ko Ganijuru adahari automatiquement uwitwa muvandimwe Jamari Vianne agomba guhita aza mu kibuga ubundi akakibanzamo ne Lyon Sport ikeneye amanota nyuma yo gutakaza imbere y'ikipe ya Kiyovu Sport byanze bikunze Lyon Sport kugira ngo igarura ikizere abakunzi bayo byibura inahumekere rekamvuge nti ihite humekera ku mwanya wa mbere urabizwe itsinze ku munsi w'ejo Lyon Sport ya muvandimwe tubiye ku mwanya wa mbere ngo Lyon Sport ifite ibirara ni bibiri ntabwo ari kimwe ntabwo ari kimwe urumva iyi match ya Gorilla na match ya Kigali yarakoze cyane kwera iki twavuze cyane kimwe ko kandi ni birane bibiri abari barangiza bakavuga ngo igikombe ngo kiragiye kijya hese ikipe ifite ibirane bibiri igikombe aracyari kare banza umenye ko Lyon Sport itsinze ku munsi wejo yarara ku mwanya wa mbere n'amanota 21 imbere ya Kiyovu kandi wibuke ko Kiyovu ifite ape kirano mu Kiyovu yari sigaranye ni ape Lyon Sport mu gihe bifite ikirane ubwo nayo yabafite kimwe Kiyovu ntakirani ifite Kiyovu ntakirani ifite ifite match zose ubwo ni APR nyine turi kubara mugere Lyon Sport yakinije ubwo Kiyovu yabitegereje gukina match ya APR kugira ngo isubire ku mwanya wa mbere se biragoya rero ngiye sinabikwizeza ijana ku ijana nawe se wona Kiyovu izabirya oya sinavuga ko ibirya ni match ikomeye ni match ikomeye pe kuko situation ya APR imwe byanze bikunze kuri match nkiriya bagomba gukora iyo bwabaga kugira ngo bayisohokemo kandi kuyisohokamo neza ni ugutsinda match ya Kiyovu no gutsinda match ya Kiyovu kuriya kunture Kiyovu Sport yatsinze Lyon Sport mu buryo bugaragarira buri wese ntago mbyiteze kuri AP kabe nubwo AP kubyukuri mu kibuga idakomeye cyane kurusha Lyon Sport yatsinzwe na Kiyovu AP uburyo itsinda amakipe turabizi no uburyo itegura cyane cyane hanze y'ikibuga ntitujye tubitinda reka reka hehe niko itsinda amakipe hanze y'ikibuga se gute hanze y'ikibuga byibikomeye ko idekaye hanze y'ikibuga ufashe umwanzuro utunguranye hanze y'ikibuga ape oya je ntago ariko mbibona ariko hanze y'ikibuga je na hanze y'ikibuga ape je nako nasobanura ape football club ibifite ikintu bita prime ibifite ikintu bita saleri zibonekera igihe aho se hanze y'ikibuga abakinnyi bayo baba muri camp ubuzima bwabo bwose aho se hanze y'ikibuga ibyo byose ni hanze y'ikibuga ape football club nicyo gitinyira ibifite kirayisunika cyane mu kibuga burya ntabwo uzabona abasifuzi bayiba uvuge ngo APR yibiwe muri iyi match ni gake cyane ushobora kubona Maxio ajya avye ni gake nirare bimugiraho ingaruka byihuse cyane mugiraho ingaruka gute APR umusifuzi mugiraho ingaruka mu buryo bwihuse cyane nka gute he so bano ari kukaita nkuri ko ko umuntu ufite ubwoba bimeze bi reka mbikubwire rero hari umusifuzi ntari buvuge izina uri buki gitego cya APR yatsinze Lyon Sport cyakaboko gitsinzwe na Bigirimana Isa. Isa Walcott Bigirimana nari impari. Nari ndi no kwizamu yagitsinze. Tugena nari nkiri umufotografe. Aha, reka mbikubwire neza. Hari umutoza wari muri Lyon Sport icyo gihe. Wahamagaye umusifuzi wo ku ruhande, numu international yagendo. Abdul Karim twagira umukize niwe sifu iyo match. Ndavuga rero wo ku ruhande. Ndagije Imana Theogene. Voilà. Eh. Hari umwe mu batoza wo muri staff ya Lyon Sport wamuhamagaye. Ati muvandimwe biriya bintu wa badukoze ni ibiki koko kari akaboko na akaboko ni Roma mise ni mas ni maso ni maso pe cyangwa ni Masudi ntabwo ndi umuvugi ntabwo ndi umuvugire ha koko ni umutoza gari eh ni umutoza mukuru yari Masudi numwe muri aba wungirije ari maso bafite Roma mika preparateur physique eh muze guki ari preparateur physique ariko wankubwiye umutoza abanyeza muri maso ariko wavuganye nawe numutoza wungirije numwe muri aba ariko ngo mushake muri abo babiri ariko apana Masudi Juma ko Masudi Juma ari umutoza mukuru eh ubwo numwe hagati ya maso na Roma aha arambwira ati biriya bintu koko adukoze ni iki yamusubije mu ijambo rimwe riri kiri Abdul se oya wo ku ruhande wo ku ruhande arambwira ati muvandimwe fita akazi nkora mfite n'umuryango kiriya gitego yo nkemeza iyo cyanga kuko cyari nako iyo nyanga kiriya gitego iyo nyanga nta muri wari kuzaza kuntabari byari kumbaho ni ngiye ubize byibikise
nyine wowe wumva ari ibiki? Oya ntabwo ndi bufikire hano. Ibyo ukeka byari bumube urabimbye off mic cyane rwose. Ntabwo giye mbyemera. Aba bakugira gute se? Nakintu kuba juste ugakora akazi kawe neza. Nese reka nkubaze. Nese dodosi ntumuze. Mutuye Imana Dieudonne. Kugitego nyese penalty kuri penalty 90 Rayon Sports igatwara igikombe cya champion. Yabaye iki? Batega barafinda. Eh. Hari aba babyumva gucyo rika. Yabaye iki ko ku buzima bwe bwakomeje uya nakoze nubukwe ahubwo banzerana nabya. Ahubwo kubera iki abantu batinya. Kwera iki abantu batiye. Mujye mukora akazi kanyu mujye gutinya. Bamutinya iki? Bamutinya barayibeshyera. Eh? Bapere barayibeshyera. Baba bakabye ba. Kubera icyo cyubahiri ifite babigendera bagashaka ku yimena impanga. Yes, ubwo yo championa nuko bimeze. Urebye ni minota yigeze. Ari yageze ko twakira abantu ku murongo wa. Ikombe nta kabuza. Je. Cyane rwose. Rayon. Akoze cyane. Bawa turi kumwe.